shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe. Oh, we shall overcome someday. Mwaramutse neza mufasoni Marie Therese Sentamo. Mwaramutse neza. Ni amahoro aho iwanyu. Yego ni amahoro. Nagira n'umunsi muri uru rukurikirane rw'ibiganiro tugira ku bantu bavuga ayo babonye, ku bo babuze babo. Barabuze abantu benshi. Umutambukanyi wanyu Anglebert Sentamo yatwara province ya Karuzi muri 1993, yari umugambwe Frodebu, akaba yari umututsi, yishwe n'abana banyu muraza kubatubwira. Reka mbere duhere ngaho. Bandi hishwe abantu bangahe mu muryango wawe? Mu muryango wanjye hishwe abantu batatu, hishwe abana babiri n'umugabo, n'undi bakomerekeje agira Imana arahembuka. Mu by'ukuri bari bishe bane. Hanyuma rero hari n'abandi bapfiriye ahangaha batarabana. Ni nk'abana banjye kuko bari abakozi banjye, bari bane nabo, ariko hapfuye batatu, hasigara umwe. Abo bana bangana gute, bitwa gute abana bishwe? Abana banjye umwe yari afite imyaka 13, yitwa Redo Jean Sentamo. Wa kabiri yitwa Jean Parfait Sentamo, yari afite imyaka 11. Uwo nawe batemye hanyuma ntiyapfa, mubona bukeye, yitwa Ininahazwe Douce Lydia Sentamo. Biciwe he? Biciwe mu rugo, biciwe muhira aho twabaga, niho badusanze. Okay, byagenze gute kugira babasange imuhira bazi kubiciraho? Uko byagenze niriya kudeta nyine ya 1993, byatanguye bavuga yuko batekeye umukuru w'igihugu mu ijoro ryo kuwa gatatu itariki 20, twahamagawe n'umushikiranganje w'intwaro yo hagati mu gihugu nyakwigendera Juvenal Ndayikeza, abarira umugabo wanjye yuko mengo kudeta bari barashaka kugira kudeta, ati none mwebwe aho byifashe gute? Umugabo aravuga ati reka njye kureba komanda Methode Mbonihankuye. Nuko aragenda ajyayo abibwira komanda Methode ati ko numva ngo ibujumbura bimeze gutya, we hari icyo ubiziho? Komanda Methode aramubwira ati oya, ati ibyo bintu ntibinashoboka, nta kuntu abantu bagira kudeta ku perezida atowe n'abanyagihugu, ati kandi nta kudeta muri demokarasi, ati nta byo nzi kandi nibaza ko bidashoboka. Bahise bagenda rero bajya mu kigwate Karusi, niho hari abantu b'abafonctionnaire benshi abarazunguruka, kumva ni ku mujyi. Bagezeyo basanze abantu baryamye, ukumva hari mu ijoro, babona nta gikoma, baravuga ati ibyo byose ibintu nta bantu babizi. Baragaruka bararyama, baracya mu gatondo. Angelo yagiye ku kazi, afata umukomanda yitwaga Irakoze w'umumunicipal, barajyana ngo barazunguruka aho hafi bareba, basanga ni amahoro, nta ngorane zihari. Mu nyuma rero baza kumuhamagara abandi ba guverineri wo Imuyinga, aramubwira ati kudeta, bavuga ko kudeta yatanguye, none rero nimuze ab'Imuyinga, abo Gitega, uw'Ingozi ndetse n'uwo mu Kayanza, ati muhurire Imuyinga kugira ngo twiyamirize iyo kudeta, twandike urupapuro
dushyire hamwe ibyiyumviro byo kwiyamiriza iyo kudeta. Araza Anglebert araza batandukana na komanda Irakoze wazimuhira, ahamagara komanda Methode aramubwira ibyo abaguverineri bishyize hamwe bagiye gukora, bagiye kubikorera i Muyinga. Atariko nsize mbwiye abakadire b'Afrodebu n'abaprona nabonye, nawe ubwira abandi ati hanyuma mugire inama turebe iki uko kubahiriza intuza amahoro muri iki gihe. Ati tubwire abanyagihugu batekane. Ati ngiye i Muyinga ariko ndagaruka vuba. Ati nibyo tugiye gusinya. Ubwo komanda Methode arambwira ati bari abahungu niba abagabo nibaza uze kumpamagara. Ndamubwira nti sawa. Ubwo uriya guverineri w'Igitega witwa Joashe nawe yumva yaciye hari iwacu agenda nyine Muyinga. Yahageze na Methode tukiri kumwe, asanga Anglebert amaze kuva aho ngaho. Methode aramubwira ati amaze kugenda ariko aracyari hafi. Baragiye bageze ahantu ngo mu Gitaramuka, basanga bazibiye amabarabara, bashyizemo ibiti, bahise bagaruka. Bandi bari bazibiye amabarabara? Abari bazibiye amabarabara nibaza ko ari Abahutu abo muri Frodebu baba Frodebu, kubera yuko bavugaga ngo bazibiye amabarabara ahantu hose kandi nta bandi bari kuyazibira. Ni bo bavugaga yuko ngo bazibira ngo basoda ngo nibabatera, ariko urumva ni bube gito gusa nk'ibyo byose. Hanyuma aragaruka, ariko hagati aho bantu baraza bageze imuhira, mpamagara komanda. Komanda arababwira ati aravuga ati nibaze. Hanyuma komanda arababwira ati nibaze, ntibabaye bakigirira inama iwacu. Ati na hamwe mu ikambi niho abandi bari, bajya mu ikambi. Ati kandi guverineri niyagaruka umubwire na waze hano. Ubwo rero guverineri ntiyatebye, urumva bagarukiye hafi. Araza ndamubwira nti bantu bahise bajya kwa komanda, kandi yambwiye ngo nawe ngucuza. Ati sawa. Aragenda yicaye. Ubwo buramatare w'Igitega nawe abandanya ataha, ariko aze mu nzira asanga nawe bashyizeho ibiti. Ubwo aho yahaciye hakiri kare ntabyo bari bashyizeho, asanze bashyizeho ibiti aragaruka arambwira ati wampamagarira guverineri ukamubwira ibibaye kugira ngo niba hari abanyagihugu yabwira bakanturiraho ibi biti. Ati ngeze hari iwacu nanjye niba babishyizeho barabikuraho. Ndahamagara nyine mu kambi, telefoni zari zigikora kuwa gatanu. Mbwira komanda niwe yanyitabye, ndamubwira nti mbwira guverineri yuko wa mu guverineri w'Igitega buze haca, ngo none nta kuntu bagerageza bakarondera abantu bamukuriraho ibiti. Komanda yarambwira ati ntabwo nirwa mbwira guverineri, ati nibyo turimo, ati ejo tuzabikuraho, atazataha ejo. Ndabibwira uwo mu guverineri nyine w'Igitega, ararara. Anglebert yagiye kuza bwije guverineri w'Igitega we yari umufrodebu, nawe yari umuhutu, nawe yari umufrodebu. Yari umuhutu, yari umututsi? Yari umuhutu. Yari umuhutu Joachim. Nuko aje rero ava kwa komanda nyine bwije, barangije kuzuza ngo bari bamaze kuvuga. Yaje atubwira ati twuzuye yuko ejo mu gatondo tuzafata amabarabara tukagenda tukabwira abanyagihugu bagakuramo ibiti, tugahumuriza abanyagihugu, tugakaruma situation. Niko ngo bavuganye. Mu nyuma rero mu masaha ngira ni nko mu masaha 4 niho iryo tangazo ryavuga, ngira mwese mwararyumvise. Bavuga ati igisoda aho kiri kikagera, aho kiva kikagera kiriyamirije intwaro ya Frodebu. Ati kubw'ibyo rero intara ama province ararabwa n'abakomanda b'amadistrict. Twari tukicaye nibaza ko mu masaha 4 basi tujya mu gitanda nyine turaryama, bwari bwije. Hanyuma mu gitondo kare cyane komanda yaraje abwira umunyezamu ati byura abantu bo ngaha, abwira guverineri. Umunyezamu yaciye inyuma akomaga ku idirishya ryaho twaryamaga. Ndareba mu irido nsipuna n'umunyezamu, nca mu muryango ndasohoka ngo ndebe icyo arondera, nkasanga komanda arandamutsa, ndambwira ati ndashaka guverineri. Ndamubwira nti aracyaryamye ariko reka mubyutse.
ni karibu ba wicaye, aricara. Guverineri ndamubyutsa arabyuka araza, nange twari kumwe ubwo twahise tuzanana muri salo nyine. Namuga ati narinje kukubwira yuko nenze kukubaza yuko waraye wumvise itangazo ryavuze. Ati nararyumvise. Ati kubw'ibyo rero nje gutwara imodoka y'akazi. Urumva nyine ko atarakigafite. Arayitwara aragenda. Aramubaza ati none se biraza kugenda gute bya bindi? Ati ndagaruka kugutora. Guverineri aguma ngaho. Hashize kandi kanya gato baza gutorana ya yindi, haza umupolisi nyine umujandarume yitwa Niyungeko. Ati komanda ntumye n'iyi ngiyi ya guverineri w'Igitega. Ati none se kwiyatariye hano ko yagombaga kujyana na komanda w'Igitega, mwayiretse bakazayitumaho bakaba aribo bakayijyana. Ngo leta ni imwe sana ko ntaki nayo arayitwara. Kuva icyo gihe rero kuwa gatanu kuva nyine uwo munsi mu gatondo atwara imodoka, ababyutse kare barabibonye, nk'umunyezamu yatubwiye ati hari abajandarume bakikuje hano. Ati kandi baje kare. Ati baje kare nabumvise, ati ngo baje ririya tangazo rikivuga. Ati abandi nabo bari kwa musitanteri, na musitanteri yari hirya uwitwa François. Ati n'abandi nabo bakikuje ku rugo kwa musitanteri. Turarindira, noneho umunyezamu aza kutubwira ati noneho abantu bariho barahunga bajya mu nkambi. Hari arajya mu kambi kwa komanda. Angebe baramubwira, abwira umujandarume bari aho ngaho, bamusimye amakanyegeri, sinzi ko ariko yitwaga ava no mu Ishombo hariya mu Nyakarusi. Aramubwira ati wampamagariye komanda ko abantu bariko barahunga, wampamagariye tukagira icyo tuvugana. Uwo yamuhamagaye kuri biriya byombo bya araza, aramubwira ati ko twavuganye ko tuzagenda tukareba ukuntu duhumuriza abanyagihugu, none ukabumva ariko barahungira iwawe. Ati kuki tutagenda, byagenze gute? Undi ati nabonye yuko bitari ngombwa. Ati kubera iki se bitari ngombwa kandi ubona ko bariho barahunga bafite ubwoba, hariho n'abandi batariho bahungira ahangaha. Ati kubera iki utanjyana, wamba wari ukanjyana tukabwira abanyagihugu. Noneho aramubwira ati ngwino tugende. Aramutwara, baragenda mushyira muri ya modoka nyine yamwatse, niyo komanda niyo yarasigaye atwara nyine, kuko iyindi yatwaraga yari Emile Desa zirya z'abapolisi yari yayihaye abandi. Baragenda bageze ahantu kuri sitasiyo yo kwambonye Inkebe, ni hafi cyane, hafi y'isoko ry'Ikarusi abahazi. Hasanga abantu nyine bose, mbega abafongisiyoneri bose b'abakorona, kuko abafongisiyoneri b'abaforodebu bari bahunze. Uretse uwo musitanteri yari acunzwe nawe yabuze ahanyura, ariko abandi bose bari bagiye. Hari hasigaye umuntu umwe usanzwe yitwa Dimitri. Niho rero bavuga akavura karaguye. Ati ko akavura kaguye, reka tujye iwawe tubivuganira hariya turebe ukuntu tubigenza. Bahise bazimuhira, barahadusanga n'uwo Joashe nyine ariho arumva ko nawe ntaho yacaga, n'imodoka bari bayitwaye. Noneho baragira inama, baravuga ati tubigenze gutya nka kumwe babivuze, ati ibyo twavuze ejo mwarabyumvise, ubu rero reka turebe imodoka bamwe bacaha. Ati ariko abafurode urabona ni bake, ati mubatumeho. Batuma uwo mugabo witwa Dimitri w'umufurode, ati genda ubwire abandi baze turebe uko tubigenza. Dimitri aragenda, hataciye n'umwanya munini ibyo uriya metode nyine mbone hankuye komanda nawe arahaguruka, ariko aravuga ati ndagiye ariko ndagarutse. Aragenda, hamaze akandi kanya b'abafongisiyoneri bose baraho ngaho barasohoka. Hasigaye abantu babiri, hasigaye uwitwa Celestin Ndayizeye yahoze ari na konse wa guverineri, bataramukura kuko urumva yari uwa mbere, yari mu guverineri wa mbere. Hanyuma Nangebe rahaziye barakorana gato batarahamukura ngo bashyira abandi, bahashyira abafurugero.
niho rero niba yasigaye hasigara n'uwitwa Mbunde Gracier ubwo yitabye Imana turicarana gato mu nyuma rero wa mu Dimitri yaragarutse ntabwo nakubwira ngo hari Frodebu yarazanye ntituzi uko byagenze yagarutse juste baba fonctionnaire basohotse twumva induru aravugije induru atanga irebere ati baranyishe turasohoka jese nanasohoka twageza hawe ariko badusubiza inyuma angerebera ariho arabaza ati nibiki uwo kanyegeri nyine amutera injugujugu nka yaragiye kugwa nko hasi ati wowe nta jambo ubu gifite uwo muntu yapfiriye aho sinzi numbaze ngo yishwe n'abari hanze nyuma yishwe n'aba gendarme cyanke nabo bavuye iwacu byagenze gutyo batwuganye gutyo umuntu arataka yarapfuye ariko uwo Dimitri arapfa uwo mufrodebo sinzi nta yindi nduru numvise yundi muntu sinzi ko arazanye abantu cyanke ko byagenze ubwo rero twabonye ko ibintu bikomeye amaze kumbwira ati wowe nta jambo dufite hano Metode ntiyabakigarutse babandi baragiye dusiganye nuza nawe aragenda nawe yaciye agenda Celeste baciye bagenda we na ntuza na Mbunde baragenda nabo dusigara aho rero noneho guverineri w'Igitega abwira Angerebera ati sha ati yembo nawe wagenda ukaryama gato ati kuko baraza kudufunga ati yo kudeta yabaye abaguverineri barafunga ati genda ibyukiye we genda uryame nawe gato turaza duhagaze ati yaragenda nyine ajya kuryama ariko nyibaza ko atanaryamye n'ubwoba bwinshi nako gahinda kuntu bamuteye injugujugu nuko kuntu bishe umuntu bari bamutumye nayo mayeri bagize kugira ngo komanda avuge ngo araje ntaze noneho n'abandi bakagenda ni ibintu nyine ubona ko byari prepare hashize rero umwanya bahise baza abantu benshi baravuga bati nimwugurure abandi bati ntimwugurure babacika batangira gutera amabuye batangira kuvuga muri biriya gafone byari byinshi nabone aho babikuye baravugaga bakikuje hose n'ibitutsi byinshi cyane nuko ndagenda niruka ngeze muri salo inzu yari nini mbona yuko umwana asize hanze bariho baratangira gutera amabuye ndabahamagara nimurapfuye muryamye ndavuga cyane urumva hari abantu benshi twari nk'abantu 12 hariya muri uru rugo abandi rero bari mu byumba nyine nige nari hanze na buramatari w'Igitega nuko rero Angerebera yaciye abyuka araza arababaza ati none se nibiki mugiye kuduhora iki ngo yeye uravuga yuko ngo tugiye kubahora iki n'abaforodebo watumye kwica abana b'abaprona turaza abana bahica Burundi uraza abana bahica Burundi yari n'umukuru w'umugambo icyo gihe wa prona baravuga amazina yose y'abana bapfuye ati none bavuga ngo nibiki ubwo baraje abatutsi bari bamaze kwicwa abo n'abatutsi bari bamaze kwicwa ntacyo twari tuzi aba bana abo yavuga ati abamaze kwicwa bo kwahica Burundi n'abandi abana bo kuri lise y'Ibuhiga nta mwana n'umwe wigeze upfa kuri lise y'Ibuhiga nta n'uwabateye baje kuza baje nyuma baza bose ariko ni ibintu nyine simbizi yavuze ati Angerebera yarabwira ati sinshobora kwica umuntu ati amaboko yanjye nta maraso ariho naho munyica mu muyusa baramwica nyine jewe naciye ninjira mu nzu batangira kwinjira nyine bafata abana barabica bafata abakozi bapfuye abakozi 3 ariko twari kumwe n'undi mukobwa yitwa Dafroza yankoreraga nawe mu kabari n'umuramukazi wanjye yitwa Karire Beatrice nawe yari aho bo barabatwaye kugira Imana we ntibabica bo babajyanye ko donko ntibabisha barabatwaye mu nyuma baragaruka twahuriye mu kambi ariko abandi bose guverineri wa Gitega nabo bamwiciyeho nyene bamwiciyeho guverineri w'Igitega bamwiciye aho ngaho bica umuyaya wanjye yitwaga Maria bica umukozi w'umuhungu yitwaga Jean noneho rero bica n'uwitwa Desire uw'amahoro wewe yari n'umututsi
yari yahungiye muri parafo bamukurayo arababwira ati ko jyewe ndi umututsi kandi nkaba ntari umuforodebu mugiye kumpora iki bati uyu muntu aratuzi yazatuvuga baramwica ubwo rero hari hasigaye jyewe n'umwana nonsaga numva ndavuga ntari komana nk'ubu turapfuye kweri nta nuwo kubara inkuru kuko abantu bari bamaze gushira hasa n'ahacecetse turapfuye nta no kubara inkuru nubwo umuryango ijwi rimbwiye ngo jya mu kabati sinenzi ko naho kabati nagakwirwamo akabati nkajyamo n'uwo mwana baca rero barinjira barakubita umuryango umwana atubwenge aho twari mu kabati biranana no kumufata umuntu amaze guta ubwenge abayirekuye naho kabati ni gato ariko biranshobokera kuko buriya urupfu umuntu afite ubwoba bw'urupfu arashobora ibintu byinshi cyane niho rero bacishagamo ukuboko barugurura buguruye aho hantu hari inzoga hariho ibiyeri kubera twari dufite n'uwo munsi mukuru w'umwana nyine yagize anniversaire ku busanzwe no kwa guverineri haba hari ibyo twakiriza abantu niho rero nabishyiraga niho rero baje bati nta muntu arimo baca barafata ibyo biyeri batangira kunywa no bisahuranwa n'ibiki kuko abandi bari hirya abo ntibari benshi cyane bari bake barangije rero baravuga ati ariko nimurebe no mu tubati arugurura asangamo n'ubu ariho ari karusi yuguruye ati nguyu afata umupanga gutya nanjye mfata akaboko nshyira ku mutwe w'umwana n'umutwe ndubika nyine ntegereje gukubitwa hanyuma hashira akanya nanjye ndamureba mbona umupanga yawushyibije hasi afite amaso y'imbabazi nanjye mbona uko mvuga namwe ariko ugiye kumpora iki arambwira ati ntabwo nkwica atari ko mpa amafaranga ndamubwira amafaranga ari mu cyumba turaramo ariko urumva bari bamaze no kuyakira kuko mu mwanya nabonye umugabo afate n'isakoshi yari arimo turagenda aransohokana baravuga abantu bose baraho ati nimwice uwo mugore nimumureke uwo mugore n'umwana mwiza uwo mugore afite umutima mwiza reka barantaka amashurwe tagira uko angana bya bindi nyine iyo Imana yashatse gukiza umuntu ataburi kwamikiza kuko n'abana bari bapfuye nta wari mubi hanyuma rero umwana aravuga ati ariko niba uwo mwana ari umuhungu ni mumwice ati n'umuhungu nta n'umukobwa ati mumurekera azamujyana iwabo ati kwanza bavuze ngo twubahirize abanyamahanga ubwo ko ari abantu bazi ubwenge bari bumvise ni radio rero ndasohoka baransohokana tugiye kugeraho mu cyumba dusanga abantu bari barwana ibintu muri salo atose tugende dore bameze nabi tumanukana n'uwo mwahungu nyine yaretse kuntema ndamanuka sinenze aho banjyanye sinenze ibyo ari byo bangeje imbere y'irembo duhura n'umuntu w'umujiji yitwa Egide niho arakinaza arabaza ati umugore w'umujyanye ahita umujyanye mu ikambi arandeba ngo ni mumujyane kuri stade ngo mu ikambi haruzuye noneho ndamureba ndabona yuko abareba nyine yuko gituma basohokanye ndamubwira nti ariko Egide nawe ushaka ko mpfa koko aranyitegereza azunguza umutwe arigendera bagabo turabandanya tujya ku ikambi tugeze ku ikambi nahasanze umujandarume adasanzwe aho ngaho ataranzi aravuga ati uyu muntu ni banzureke tugarukire ngaho gatoya imbere gukomeza havuzwe yuko Guverineri Anglebert na Guverineri w'Igitega bari kumwe n'abo bantu bapfiriye aho bose bishwe n'abatwa nibyo oya nukuri ariko abatwa y'ibikarusi bakwica umuntu gute acunzwe n'abajandarume ga Innocent urumva ibyo bishoboka ikinyoma cy'abariya abantu ni igitangaza kandi nicyo gituma n'igihugu kidakira kubera ikinyoma batavugisha ukuri abatwa bari kuza ducunzwe n'abajandarume abatwa bari kuza bavuye he bamuhora iki bamwicira iki ko burya bataba no mu migambwe icyo ni ikinyoma cyambaye ubusa ni ikinyoma kabisa nta mutwa yari kwica Anglebert ntaho yari kumukura amaze ko bavuga ko bishe n'abatwa
abo bajandarume biriwe baducunze barabananiye rero babacaho abatwa barabeshya bishwe nabo nyine. ni ukuvuga ko abantu bapfiriye aho mu rugo iwanyu bishwe n'abatutsi bishwe n'abatutsi pe nta n'umuhutu yarimo kwanza nabo bose bari n'abatutsi uretse guverineri w'Igitega n'uwo mukozi ngira ngo simbizi sinzi ko ari umututsi cyangwa ariko niwe nkeka yuko bari abahutu babiri bapfiriye bonyine kandi ubundi hapfuye abana banjye bapfuye abana banjye babiri na Ngereberi na guverineri n'abakozi batatu harimo n'uwo muyaya n'uwo w'umututsi abo bose uwo muhungu niwe nze ko ari umuhutu hamwe na guverineri bishwe n'abatutsi. Yego ushitse mu ikambi abatutsi bose baguye bishwe n'abatutsi bicamo n'abo bahutu babiri. Basi rero ngeze ku irembo ryo ku ikambi abantu bakimperekeje yanze kunigurira uwo mugabo aravuga ati ubu nguyu muzanye n'uwahehe aravuga ati muka guverineri kandi nimumureke yinjire ntabwo bamwishe ati reka ako kanya haza umuntu yitwa Kamwe n'Ubusa Charles yari directeur cantonal araza numva afashe ku bitugu arambwira ati humura ntabwo upfa ko wageze hano abwira umupolisi ati ugurura uyu muntu aranyugururira ninjira mu rupangu rw'iyo kambi nyine ariko sinavanshije ngo ngende kureba metode barabambwira ati nimubanze mubaze komanda ko ashobora kumwemerera ko yinjira. Yari kambi y'abajandarume komanda rero uwo Kamwe n'Ubusa Charles niwe yamushyikiriye amubwira ko nsigaye n'uwo mwana umwe. Komanda araza aramubwira ati naze noneho ndamwegera arambwira ati condoléance ndamubwira nti merci ati rero reka nkwereka aho ujya abagore benshi bari muri iyo kambi urumva yuko abantu b'abafonctionnaire n'abandi bose bakeya nyine bifite bari baje mu kambi n'abagore babo n'abana babo abo bana bose baciye bahuru abo bari abatutsi bahungiye mu ikambi bari abatutsi bahungiye mu kambi kubera bariko barabica uyu musozi wabo cyangwa mu gisagara baratinya yuko baza kubica barumva yuko bariho bica ahandi bati natwe baza kutwica babahungira mu kambi nyine niho rero abagore bose bashwe baduka baza kundaba mbona komanda arabwira ati nimusubireyo ngira ngo ko ari ukomproteja kugira ngo hari batankomera cyangwa sinzi ibyo yabirukanye ariko nta nicyo byari bitwaye. Arambwira ati rero urabona abantu bariko baraguhururira ati ngiye kukwereka aho wicara muri anyereka akantu k'akazu ndakareba ku kazu kandi imbere y'ako kazu hariho abo bajandarume biriwe iwacu nabo basanze aho mu ikambi petete nabo biriwe kwa ntuza bose nari nababonye bo biriwe kwa Musanteri kuko nawe yaramaze gupfa mbona bari baranywa ibiyeri banezerewe ndavuga abantu ndabicara imbere n'ukuntu bavuye iwacu ndamubwira nti komanda yewe ubu ngubu ndi mu maboko yawe nubishaka ndakira nubishaka kandi ndapfa ati ntabwo nshaka kupfa rero njyana iwawe numvaga byibura yanjyana iwe nkaza no gupfiwe ariko atansize aho ngo avuge ngo bamunyibye ndagenda arambwira ati iwanjye umugore wanjye afite inda ni umugore agira imbabazi kandi sevure afite umugore w'umwana mwiza cyane ati none rero nugenda ukarira ati ukuntu afite amamosiyo ashobora kumererwa nabi kandi ubona ko afite inda ndamurahira nti mo komanda sinshobora kurira nta kintu na kimwe kiriho kiwe cyandiza nta cyariho cyandiriza imbere ye kandi birengeye no kurira. Basi rero aranjyana koko aranyemerera aranjyana arambwira ati kandi na hariya ahantu tuza kuhabavana kuko dutinya ko abaforodebu baza kudutera kandi babona ko iriya nzu yegereye kuri korotire ahantu hari ishyamba nyuma yaho hari ishyamba ni nanjye turazana turahavana niho rero ku mugoroba twahavuye koko n'aba bagore nahasanze abagore 5
b'abakuru nyine ba hariya ba polisi baba ofisiye uwo yahoze ari konseye n'uwundi yakora muri sirete yitwa Damas umugore we yaraho nawe n'uwa komanda mu nimero twese nabo bagore bose twaragiye hasigara muka komanda nyine mu nzu ye baza baduha inzu. Iyo nzu rero giye bampa mu cyumba abandi bakarara muri salo, ikindi cyumba kikaramwa abo bagore abo twavanye hari kwa Methode. Ikindi mengo cyarimo ibintu ni nawo televiziyo yacu yari iri muri icyo cyumba. Nuko televiziyo yashitse gutaho sinzi ukuntu yashitseyo, sinzi wayijyanye gusa nanjye nayibonye mu nyuma umwana agiye ariho arakina n'abandi, harimo umugore yahakoreraga hari nk'akabiro ariko harimo n'ibyo bintu nyine. Iyo televiziyo niyo yonyine yari ihari. Hanyuma umwana rero araza ndetse byari bingwegeye uwo duse nyine niho yazaga rero akavuga ati televiziyo yacu ngereka ariko isa n'izindi, ati dore na twa tundi parufe yarashyizeho turiya tuntu bomekaho abana, ati niyo ntimbabare yaceceka. Noneho turaryama nkasanga umugore angirira neza cyane, umudamu asigwa wa Rukeri Prote, umugore kabisa w'umututsikazi banza ari n'umuganwa, aranguma impande aranshyigikira, niwe muntu naharose. Abandi ubwo bantukaga, ubwo abandi bavugaga ibyo bashaka, yaravuze ati bihorere bareke wicecekere, ibyo wabonye si niwumva ibyo. Ndamubwira nti n'ubundi abavuga se baravuga iki ngo bariko barandya umutima, ubu se barabona mufite buriya bararya umutima, jewe barabona hari umutima mfite, icyamba bazane igiki mu byo bariko barambwira. Bigumaho rero turagumaho, bukeye hari itariki 23 hari kuwa gatandatu bajya gufata ya mibyimba bayishyiraho bariko barayita nyine, basanga umwana uwo Nina Hazwe Duse Lydia arahari ntiyapfuye. Arahamagara umuntu umukozi yari yuriye urugo agwa inyuma. Nicyo nabwira cy'ubwoba yuko ntacyo utakora, urupfu rufite imbaraga cyane y'uruhunga. Yari yaguye inyuma aza guhamagara ararembuza umuntu mu ibarabara, yari umukozi wo kuri Itabu yitabye Imana. Niho rero yazaga aramubwira ati wowe umwana wandi, aravuga ati n'umwana wo ngaha. Aramujyana amwinjiza mu rugo aho bariho baraterura abo bantu bapfuye babashyira ahantu babata. Aravuga rero ati uyu mwana ngo n'uwo ngaha, none rero ni mu mushyire nyina ko yasigaye. Bamwe bashatse no kumwica ariko abandi batereka reka. Hari umupolisi witwa Kasiyani, umupolisi bari aba municipal, twari twarabanye ni Bujumbura, twari abagenzi, yazaga ni muhira, yakinaga umupira n'uwo muhungu wacu mukuru akundaga gukina. Aravuga turanzisha, ati ndakuzi, ati none ni chef de poste Kasiyani. Ati amushyira mu modoka aramuzana, amugejeje mu kambi arampamagara, araza arambwira ati ngo hano. Ndabwira ni ngo hano nkunda kubarire, none umbwira ngo hano mbarire cyangwa imbwira ngo nzunyice, uko nabonaga ko gupfa ko ntazarenga aho ngaho. Gusa sinaninze uburyo nzapfa, ariko sinaninze n'uzanyica, ariko gupfa ko nabibonaga. Atari ko mamare urabona ko jewe no kwica. Nani ngiye kumubarira yuko ndaceceka, ikintu kingarukira ngaha ati ceceka ndanuma. Hanyuma Mukarukeri n'uwo muramukazi wanjye uwo mwene so wangire be wo Kariri barahagurutse bagiye kuri iyo modoka, baramubona umwana, barambwira ati turabonye umwana ariko ntabwo tuzi wari arabyimbye angana gutya. Ati ngira ngo ni yare, kuko yari umwana byibushye muri babana baba babyibushye utekereza ko bashobora no kurwara kubera kubyibuha. Niko uwo mwana wanjye w'imfura yarameze. Noneho rero ati none ngwino umurabe, mbere Mukarukeri aramperekeza, turagenda dusanga Duse ambonye aravuga ngo mama we ntiyarazi yuko nasigaye. Araraba baramuterura bamujyana ahantu haraga udupayote abasoda nyine bari batwimukiye mu mazu.
baramuterura bamujyana ahantu hari utumatera tw'abasoda, umwe avaho n'abandi sinamenye nuko bagiye. Gusa umwana yari akonje, urumva yaraye muri iyo mbeho n'imvura yari yaguye, yari yambaye agapira gusa kuko bari baryamye, noneho atitira afite amaraso yikwagiye, amaraso angana nk'uku, ariko niyo yamusobye kuko niyo yatumye umutsi utagumuva, aravura ahita arahamera gutya. Rero nari nambaye akabubu n'agakwembe, nca ndagakuramwo ndakamwambika, numva nanjye nahise ntumutwe nakamukuyemo nkamwambika, yamaze no guta ubwenge, nanjye sigara gutyo n'amabere hejuru, nta n'isuke rwose nari nambaye. Noneho ndambura amaboko ndavuga nti Mana, abantu bagize ibi ngibi, Mana ubarebe nta muntu nigeze ngirira nabi, n'amaboko gutya n'amabere hejuru. Bose rero abasoda niho bumwe wese yacaga hasi, naje gukebuka nsanga bose bagiye, en fait barababonye ko nsazi. Niho rero Mukarukeri yazaga anzanira agakwembara akanshyiraho, ndanakanga nti ndeka jewe n'ubundi ntacyo nambariye. Mu nyuma rero Methode nawe araza aramfata, nuko aramfata ati reka kwetufa umwana, ati ngiye kuzana abamuvura. Aragenda, noneho n'akaga kwembe barakampa ndakemera, Mukarukeri akanyambika. Umwana rero baragenda baramuvura, haza umugabo witwa Kibiswa w'umujandarume nyine, n'umunyarwanda yitwaga Karangwa, baramuvura n'abafimiyeri babiri. Araza baramuvura, bakuraho ya maraso yikwagiye, nanone yari amaze gutora akenge, arasubira araraba, kandi amaraso amaze kuva menshi araraba, amaraso arasubira yikwagira, bashyizeho utuntu tw'utupesi tumwe bashyiraho gutya. Umwana baramushona, mu nyuma aza kurabuka. Ubwo rero namize iyo minsi aho ngaho, abadamu bamuvura. Mu nyuma yaje kuvurwa n'umuntu, mu nyuma amuvura nabi, bituma hashobora harashwanyuka. Kandi icyo gihe rero iminsi nahamaze, nagize Imana, abo bana bo muri lise ya Buhiga nyine, bari bavuze yuko bapfuye. Abana baza bose uko bakabaye, babandi bavuze yuko bapfuye, ndetse umwe wese bamuhaye n'umuforodebo yamwishe. Atuwahica urundisha na diregiteri uwande yande wa Weheri uwa Edimo, mbega bagenda bavuga abana bose abagiye babica n'icyo babicishije. Wumva ukuntu abantu ari gitangaza. Twese twari tuzi abo bana uwabishe n'ikintu yakoresheje. Tugiye kubona tubona abana bose baraje. Aho naronse agahengwe gato yuko ibyo bavugaga bambwira ngo naho abandi bapfuye, ngo Kazima wowe usigaranye mama, ngo abana, ngo abandi babamaza abafurodebo. Nuko noneho ndaguma ngaho. Ingorane nasubiye kugira nayigize hamwe Sylvie Kinigi, premier ministre, avuze ati intwaro tishubije Frodebo. Ni naho twari twumvise radio, ubundi byari ntiyavugaga, havugaga iby'amiziki. Ati intwaro rero tishubije Frodebo, ataba ko inkozi z'ibara z'abasoda, ati bakoze iribara, ati wabe twereka hari icyo twabamaza. Yemwe ubwo rero naciye njya mu nzira y'umusaraba. Kandi wagira ngo nige nshubije intwaro Frodebo, wagira ngo nigewe mvuze abasoda, sinakubwira. Hariho abagore bajejwe kuntuka, ngira batoranijwe, ariko si bari benshi, bari abagore babiri gusa. Mu bagore bari aho bose vrema bari bameze neza, uretse ko Mukarukeri yanga umagani ruhande, ariko nabandi ntibanduje akanwa kabo. Niba ari nabumvaga batanshyigikiye, ariko ntibiyanduje, atari abo bagore babiri. Hasi rero ndaguma ngaho, biravugwa biragira, ariko hatangira kuba ikintu cyuko napfa nkavaho. Kuko nabambwiraga, hariho n'umupolisi yambwiye ati biragoye kubera yuko urabona ibintu wabonye, kandi bashyubije intwaro Frodebo. Ariko ngira Imana, haza umuntu yitwa Kararuza, uriya banza ari kapiteni icyo gihe,
Kararuza niwe Atanazi araza, yarazanye n'abandi basoda baba Bleu Rouge bari baje muri Burende, baraza bashyikira nyine ku komanda. Mu nyuma arambona, yaranzi, yari yarize kuri Petit Seminaire, nanjye niho nabaga mu babikira. Hanyuma kandi Angreberi yari amwigishije muri Nevienne. We jewe mugabo sinari muzi kuko icyo gihe abaseminariste ntiwabarebaga, donc naho twajya gusenga wari urekuriwe no kureba aho bari, kubera nyine twabaga mu babikira. Mu nyuma rero araza arambwira ati ririya tara ryo mu cyumbi wawe ntuzusubire kuri cyane. Abwira na Mukarukira ati ntimuze muri cyane, muzajye muonesherezwa na ryo muri salo. Arambaza ati madame atari byo wasomaga? Ntoya. Ati rero ntuzusubire gucanira atari ryo muri salo. Hanyuma arambwira ati kandi ntihazagira umuntu akubeshya ngo ugende n'ikintu kigiye sikari mu nzira, ngo ujye baguhere ifite cyangwa ugire gute. Ati uzaguma aha uzaronka ikikujyana kikugeze Bujumbura. Sigahana ubwoba nyine. Bukeye bwaho komanda Méthode yaraje arambwira ati nabonye imodoka igiye Muyinga. Ati none nta kuntu ati bashobora kugutwara bakakugeza nk'Imuyinga. Ati hanyuma ati ugeze nk'Imuyinga ntiwabura uwo uhamagara nk'umugenzi wawe akaza kugutora hariya. Kubera ko Kararuza yari yambwiye gutyo, byahise biza vuba icyo musubiza. Narambwiye ntareka nguma aha ngaha, ni kubera hari nta mugenzi mfite, niwo nari kugira Imuyinga kandi wari nk'Angreberi, none nta hari yapfuye, niro nta mugenzi mfite yaza kunura hariya. Ni byiza reka nguma aha ngumane n'abandi no kujya mu gahinga. Ariko ni Imana yonyine yabikoze, nahagiye mpagirira Imana kuko ubundi nari mfite na muramu wanjye afite mushiki wa Angreberi, yari umujandarume hari Muyinga. Iyo aza kubimbwira gutyo nari kuvuga ntigize Imana ngiye hariya, iyo ntaza kuba nabwiye iryo jambo. Niho rero namubwiraga gutyo nyine ngumaho. Arambwira ati ariko naho uwanze kugenda, ejo muri kuwa mbere muzajye mu kuwa mbere hari nkarowiti. Ati muzasohoka, ati tuba twabaka amatanti hariya amahema, ati muzajyamo nawe uzagenda kuko angaha ni inzu z'abasirikare, ntabwo ni inzu z'abapolisi, ntabwo ari inzu z'abanyagihugu z'abarayifu. Ntigiye ntizagenda ntacyo. Sawa arandeka. Niho bwacyaga rero haza umugabo afite inkota n'umupanga, yinjira muri ya nzu twabagamo. Ariko giye kuko namaga nzi ko ndi bupfe umwanya wose, nama ndeba hariya nyine sibitaho bambwire ngo sinzasubire no kwatsa iryo tara. Ngiye kubona ndamubona abantu nabanje kubona abagore biruka bariho bavuza induru, basize n'abana kuko bari baryamye abantu. Nige na Mukabikira twese twicaye n'abana twari kumwe aho, baba baduse baba bakarire nyine abo n'abana bo kwa Rukeri bose baramaze gusinzira. Nigewe nari nicaye sinanaryamaga kenshi. Umugore rero w'umugabo witwa Parfait, uwo mugore yitwaga Clementine. Uwo Parfait nawe n'ubagwa ngo ni komiseri, ni titre yiwe, sinzi yari komiseri w'iki. Yasohotse yiruka avuza induru ati Mukaguverineri baje kumwica, Mukaguverineri baje kumwica. Mukarukira ahagarara uko, nanjye njya munsi hari ikimeza kinini, naciye njya munsi yacyo. Umugabo yaje arya abona abantu baryamye, Mukabikira ameze gutya. Kararuza niwe wa mbere washyitse aho hantu. Urumva ko arazi ibiri, yari yambaye hafi kabisa. Acaraza avuga ati shyira ibyo izo ntwaro zaho hasi. Ashyira hasi, aranamukubita, aramusohokana, bagenda batwaye uwo mupanga n'iyo nkota, baragenda baramujyana. Ndetse n'ibyo gihe Kararuza ateze ko yuko nta muntu azasubira kwinjira hariya uretse abahari, nta wari ugisohoka, nta wari ukinjira muri abo. Bukeye rero nkurikiye yarigeze kuza ari kumwe n'abadepite baba Frodebu, Martin Nkurikiye Colonel, yaraza ansangaho. Mukarukire niwe yamwumviriye ati hariya hari umuntu ameze gutya, none ntimwamuha lift. Arampamagara ati ngwino, musanga kwa Méthode n'abadepite bose nyine bari baje no kundeba. Arambwira ati indege ntabwo ari nk'imodoka, ntabwo dushobora kukwirwamo, twazanye n'abakwiye kandi nanjye nsubiye inyuma. Atariko ati aho ngerera hariya ko wagize Imana ugasigara, ndagiye nzabwira muri eta majoro bazakurungikira indege.
ni sawa ariko urumva sinari mbyemeye kubera yuko bavugaga bikomagura abona umuntu wese bamuvuga uko bashaka ndavuga ari subikomago ni chef d'état major kweri iyo ndege izaza gutwara umugore wa Frodebu kwera uretse ko ntari nzi ibyo bamuvuze nari nzi ko bavuze ko yisha abo yicishije abo bana ariko abana bari baje ibindi nari ntarabimenya nibyo by'abatwa byo kwitwa n'abatwa namenye ngeze Bujumbura nuko rero buke yaragaruka nkurikiye Colonel Nkurikiye aragaruka aje gusigara aho ngaho nawe ngo gutanga amahoro muri abo bantu abigishe no kurekurirana n'ibiki kugira bo gukomeza bica n'abandi niho rero yazaga azanye iyo ndege hari tariki 6 abwira Mukabikira ati bwira wa mama yuko indege ije kandi igomba kumutwara arasohotse arambwira ati indege gutware anshinga uwo mupilote yitwa John vraiment yangiriye neza nawe tugeze Bujumbura twari kumwe n'umukomanda yitwa Juvenal Wanza Ndayisaba icyo gihe uwo mugabo nako nuko mvuga abakomanda yari umuntu afite ampete ngira ngo yari nka colonel hari sinza ariko nabonaga afite ampete menshi cyane we yari yambaye n'iby'igisoda nyine yari yambaye irya myenda y'aba ofisiye niwe twamanukanye nawe yari yaje ngo kureba kwa sebukwe hariya banza ngo kwa Rutagamirwa ariko basanze nyine babishe barabatutsi turamanukana uwo mugabo Ndayisaba Juvenal yari directeur wa hopital militaire niwe twamanukanye we na John pilote baramanukana tugeze kuri escadrille barambwira ati tukujyane he ndababwira nti mu njyani wanje aho twari dutuye nyine ko n'undi twaje tuvuye Bujumbura mu njyani wanje kumutakura barambwira ati madame ukuntu meze n'uyu n'abana barwaye gutya urumva uwo mwana muto yari yamaze kurwara yari yafashwe n'amacinya duse nawe igikomere cyari cyamaze kuzamwo intuzi ubona yuko kimeze nabi ati nta kamaro ko kugira ngo ujye hari hakurya ndahangwa hari abajedebu hari abasangeshe ati ntiwahashobora hari n'amarasasa gumavuga ati reba ahantu wajya hano hakuno kandi hafi yo kwa muganga ati rero ndaharondera icyo gihe nashatse kujya kwa muramu wanjye yabaga mu Kinindo yitwa Manase niyo kindi ariko ndahashaka ndahabura naye namaze guta umutwe narahashatse ndahabura kandi ahantu nageraga buri munsi ndahabura pe mbona Kinindo yose irasa mbura ahariho igituma nshimira uwo mupilote n'uwo mukomanda nuko bihanganiye uko kuntu banjyana bakazunguruka Kinindo bakabura aho njya kandi bakayihangana bari bafite imodoka bantwayemo ati ntandi hantu wabuzi watekereza wamenye ese ahantu wari uhazi nari mazi cyane nejo wundi narahaje mvuye ni Karusi ariko ndabona ntaza hariho ariko ubwo n'Imana yabikoze kuko naje kwibukaho aho umugenzi wanjye w'umudokiteri yitwa Beransira Mukankunsi niwe rero niho nagiye banjyana kumutanga Imana yabigize kuko uwo ni umuganga byahise byoroha kugira ngo avure dose yahise abona uko yamaze kugira infection kandi amvurira n'uwo mwana ayo macinya nyine ariko uwo mugabo Ndayisaba Juvenal yahise anjyana arampa ibinini atereka ngo ibi binini rero ku wa gatandatu umwana uzamujyane kwa muganga ku wa mbere ama ibinini bya Bactrim n'utundi tunini yampaye nyine twubabare sinzi aratumpa urumva ko yangiriye neza abantu bose ntazagira umuntu avuga ngo abantu nibabi bose baranjyana bangeza kwa Beransira Mukankunsi afite umugore witwa Domisile buracya rero niho nagiye mu bitaro na Duse ariko uwo mwana we yarorohewe uwo ngo yararwaye amacinya kari gatoya barakavuye kaguma hari abakagumana yewe njya mu bitaro na Duse tugerayo yarembye kabisa nuko atari bwaje muri koma gusa aca bamuvoma amazi mu mugongo basanga haziyemo na meningite bavuze ko hari ama infection biprovoka meningite urumva nta mwanya yarasigaje ariko mahura n'abantu b'Imana gusa mpasanga umuganga yitwa Bucumi cyanke banza ari Bucumi aramwakira baramwitaho cyane nta na mituweli urumva nari mfite hanyuma amushyira mu bitaro nyine baramuhahwaba mu bitaro noneho hashize iminsi mike haza umuntu arambwira ati ahangaho ugomba kuhava
kuko bariho baragushaka ngo bakwice. Rero aha mu bitaro bahamenye ati none uhave, ndavuga none se ndahava ku mwana kirwaya kirimo amaserumu ndamutwara isubuni ndajyaye. Arambwira ati ibyo ari byose ugerageze. Niho rero nazaga nkabivuga Bucuma aratujyana atushyira mu yindi shambure ahantu ahari batazi. Bucuma uko Micombero byo para muri umuna wa Micombero rwose aramujyana amushyira nyine mu kindi cyumba. Mu nyuma aragaruka, uwo muntu yari Manase Shyirambere, yari umuntu mwiza cyane buriya. Arambwira ati madamu wasobye uwo mwana nawe mukava hano. Icyo gihe naciye mpava, umwana akajya avurwa n'uwo mudogiteri Beransira. Hashize iminsi mike sinzi ukuntu imvura yaguye, hari abantu b'Anyakarusi baje hariya baza kugama aho ngaho kwa Beransira. Nije nari mari igihe n'abandi bari bagiye ku kazi ndababona, kubera yuko bari abantu b'Ikarusi kandi mbone yuko koko mpigwa nabo. Sinari nzi ubutanyica wari we. Bahise bugama turaramukanya, ariko bagiye nahise ndondera umukozi ndambwangiye muzaniye tagisi. Nagiye n'uwo wancumbikiye adahari, ngenda handi ku muntu, ku bantu twari duturanye mu Kibitoke, ba mu Kibitoke baravuga ati reka tugujyane ku mudamu umwe witwa Mama Mukama, yari umuporona hari impande ya zone Kibitoke. Ati turabwira aba bacunze iyi zone humura. Baramfata neza abo baturanyi banjye twabanye, babwira abapolisi bari kuri zone ati umuntu ntagira abantu baza kumukura aha. Nabo umwe akahaza undi akagaruka. Ntabwo nigeze mba jyenyine kwa Mama Mukama hatari umuntu mu baturanyi twabanye bancunze. Hashize iminsi mike rero haza ibintu bya Ville Morte, ngira ngo hari hageze mu kwezi ngira ngo kwa 11 cyangwa kwa mbere sinangiza amezi. Yari byose hari muri bahinga ngaho. Haraza rero baraza bambwira tumva rero reba ahantu ujya, kuko twebwe ntidushobora kugucunga, hagiye kuza ikintu bita ngo Ville Morte. Iyo Ville Morte ntituzi uko tuzayijera. None rero gerageza uve hano bazakutwicire mu maso. Ndababwira none se ndajya hehe? Ati reba ukuntu wagenda, niba ujya mu Rwanda, niba ujya muri Kongo, niba ugira gute, ariko va hano. Nca ndababwira ntibaje jewe nava hano gute ko ningenda aho ngenda hose ku ma frontiere yose ndahasanga abajandarume baranyikiraho. Bati nta kundi twabigenza. Yemwe Imana yagumye indinda. Haciye haza umuntu witwa Gilbert, uya yahoze ari deje wa poste. Araza aransangaho, nawe yari umuforodebu, ariko nawe kandi yaravuye mu kinama yarihishe kuko yaravuye iwe. Araza arambwira ati rero ati koko Ville Morte ngugiye kuha, ati ntubarenganye, nta kuntu bagucunga, ntibazi nuko bizagenda. Ati ariko wowe ntiwajya kuri club. Ati kuri club ntuzi ko ariho leta yahungiye, ubu none se kuri club najyeyo bahari bande? Aramtegeza bahari. Hanyuma ubona nahagera gute? Aravuga ati reka telefone. Icyo gihe hariho telefone hariya, aratelefona Nyangoma, aramubwira ati muka guverineri Anglebert ari hano, afite abana babiri barokotse kandi umwe aracyanarwaye. Ati none aho ari bamusezereye, kuko n'uwo mudamu yarababaye cyane. Avuga ati nibaza bakakwicira hagiye sinzobaho. Yari umudamu nkunda twanabanye rwose. Ati ntibishoboka wafu mupfa tutari kumwe nanjye. Nibwo rero ngira Imana Nyangoma ati azaze. Ndagenda mu gatondo, ntibyanyoroheye kubona n'umuntu antwara, bose baratinyaga, ariko havuyemo umuntu umwe avi Bururi yitwa Gahitira. Ati genda gutwara. Arantwara ngeza hariya kuri ntuza kuri club. Nyangoma aranyakira, mutekereza uko byagenze n'abana sigaranye. Abahita bampa imodoka n'abasoda, ndagenda nzana abana banjye bavana ku mama witwa Mama Mukama, Imana imuhezagire. Niho rero nagendaga nkaba kuri club rero. Ubwo rero nsa n'uruhubutse gato nyine, urumva noneho ndasinzira. Nari mu bantu banyumva. Umwana aravurwa, bakampa imodoka tukajya kumuvuza kumupfukisha aho hantu.
bari bamukomerekeje. Hanyuma kuri kerebe naho rero twaje kuhava ari itariki 27 z'ukwezi kwa kabiri. Icyo gihe baramaze gutora Ntaryamira bamujyanye n'abasoda baducungaga bagiye, baratubwira ati baraza kugira ntuze, baraza ngo bagiye gukubita kudeta Ntaryamira, ati kandi namwe ahangaha Burende ziri hariya nta muntu ava hano. Umuntu umwe araza arambyutsa wahoze ari Buramatare wo muri Bujumbura rirare Loyizi, Dr Loyizi, arakomanga ati byuka ubyuse n'abana, ati ngo kudeta igiye kuba kandi twebwe tuzi uko tubigenza, none mubyuke. Ndamubwira ngiye mbyutsa abana kubabwira ko bagiye gupfa, ntabwo mbabyutse, nibareke ngize Imana baza basinziriye bakabica batabanje kugira ubwoba. Ati babyure, atari nubwo twakwiruka, turirukira hepfo ni Tanganyika, hirya hari Burende, hariya hari kambi y'abajandarume. Ntigiye sinsubira guhunga, sinshobora kwiruka, uretse ko nubwo ntanahunze, ntigiye ndaguma. Turarindira, bigeze nka saa 9 z'ijoro, haza umupolisi nako yari umusoda warya wa Breveri bo kumuha, nibo bari bavuye muri Kamuha, nibo baje baravuga ati nimuhumure ko bigejeje iki gihe nta kudeta ikibaye. Bwakeye tuvayo, njyana na ambasaderi Nsanze, njyana na Deo Hakizimana uriya yitore Nsanze Auguste, Nsanze Auguste. Hanyuma njyana n'uwo Deo Hakizimana, njyana na Joseph Kirahagazwe, ni ntuza yaradutwaye, Nsanze yadutwaye mu modoka ye. Turagenda tugera mu Rwanda Kamembe, turaraho muri hoteli Inyenyeri. Ariko tugiye kugenda Mukanda yegamiye araza, uriya yabaye ambasaderi yari directeur do cabinet Rwanda y'ikijya gihe, araza adusanga aho ngaho turi mu kugenda tujyaza. Urumva nari ngiye Butare, abandi nabo bari bafite abagore basize hariya bose, uretse Deo niwe wenyine yashaka gufata indege asubira muri Swiss, niho yari yaje ava. Ariko Nsanze umugore yari mu Rwanda, na Kirahagazwe umugore yari mu Rwanda. Mu nyuma rero uwo mugore wa ntuza wandayegamira arambwira ati mbabara ntusiga hagiye nyine, tugumane, umugabo wanjye ari Bujumbura, naza uzahita ugenda. Ndambwira ashaka kubona nari ndose rifite, ubona nzagenda gute? Ati jewe nzakurira ugende, ni hoteli ndayiri, ariko tugumane. Byari bibi mu Rwanda, byari bibi, yari afite ubwoba, abona ati we kuvuga n'ikinyarwanda byibura, ati ngira ngo wanagira icyo uvuga bakumva. Umugore atangira kurira, babaga barambwira ati twe turigende, ntimugende. Ati ubwo ayo marira y'uwo mugore niyo bushigaje uzaza gute? Nti ntabwo nasiga umuntu arira, nta kintu nihutira ntizaza. Ariko n'Imana yangumijeho kugira ngo jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda nayo ntisangeyo. Ndaguma ngaho rero, turarindira ko ndayegamiye azaza. Entre leta mpamagara umudamu yitwa Liberata yakoraga kuri Millennium Bank, niho twari dufite konte. Ndamubaza ndebera amafaranga ariho, arayareba, arayambwira ati kandi waza ukatora. Nikanze kuyatora, ndandiyambika ibikwembe, ndashyiramo amarinete nk'umukongomani kazi nyine, noneho n'izuru ryanjye rirampemeta. Bagenda rero ndagenda njya kuyatora. Mpageze nagiye ari itariki 4, ngera kuri Millennium Bank ntibampa amafaranga. Nahageze ku mugoroba, noneho ndagenda ronge njya kuyatora ku wa gatanu, itariki 5. Itariki 5 hari kwa kabiri. Itariki 5 rero barambwira ngo amafaranga hariho umubare ntarengwa, ngo amafaranga udashobora gutora mpaka hari umushefa asinyeho. Nsanga uwo mushefu ngo ari mu nama. Natoye rero itariki 6 ku après-midi, kuko bagiye mu nama y'icyo gihe yaho ngaho ku Rosenke na Rosisi avamidi, naje kuyatora Rosisi après-midi. Nsubira muri krebe, hari haraje abandi bantu bare wonsi niho bari baragiye, uretse twe twari twavuye kubera iyo mpamvu. Hari abandi baje kwahungira mu nyuma. Ndagenda njya muri chambre yanjye, ndaryama. Ntararyama mu ijoro bati
imodoka indege Habyarimana barayirashe kandi harimo n'umuperezida wacu. Ikintu cyonyine navuze nti abatutsi bo mu Rwanda nta n'umwe ari busigare kubera nari nabonye uko byagenze kandi bishe umupolitisiye yitwa Bucyana noneho bisha Habyarimana ndavuga nti karabaye noneho nta n'umwe asigara kandi ko byagenze. Ubwo rero nagumye aho abana nabasize Kamembe nabasigiye Mukandayegamiye na Ndayegamiye nyine yari yaje. Ubwo ndavuga nti abana banje baragenderamo nta kibuza. Mu nyuma ngo baje kunshaka no kunshaka basanga abana nibo bahari, hakabaho umuramu wa Ndayegamiye yitwa Deo ahita araza atabana n'abandayegamiye uko bose bari hamwe nabo kwa Ndayegamiye bari baje gusanga biwanje. Atabana n'abandayegamiye ati n'abambasaderi Ndayegamiye baramuhamagara atabana n'abawe atabana n'abanje ngira Imana barambuka. Abo bari baje bari bande barabahutu icyo gihe barabahutu b'interahamwe. Okay. Basi barabambukana babajyana rero Bukavu bacumbika ahantu hitwa umugabo witwa Elias bamusinomaga Mutara niho babashikanye. Rero ndagumya kuri Krebe ariko ndahamagara kuri Hotel Nyenyeri hari telefone umujera wa harambira ati wagize Imana abana babatwaye ati cyakora nta amavarize yawe ari ngaho atari hano. Ndamubwira nti amavarize yanjye arimo n'amafaranga ni uyambikire ubwo ninza nzatora ariko numvaga nti uyavana aho mu mashambure wani yari imfura rukaba bise yari yabitse nayo mafaranga nene yamubwiye nta no yakuye. Ndaguma ngaho rero haja kuza depite yitwa Nefutali aza byina avuye Bukavu aza kuri Krebe. Ndamubwira nti wanjyanye nkajya kwirebera abana ati sinkujyana aranga kunjyana pe. Ndibwari ngenda hayo niwe uri aho zari minisitiri akaba na ambasaderi niwe yamunyigingiye ati wajyanye umubyeyi akajya kureba abana be ko barokotse koko ubuntu ubona yuko amerewe nabi yapfushije abana none n'abandi ntazi aho bari wagerageje ukagira imbabazi ukamutwara. Umugabo arantwara ariko ntazi problème afise aranjyana tugeze Inyangezi turahagarara arambwira ati mva rero madamu naho nkujyanye ahantu nkujyanye jewe sinzi ko wakwemera ko winjira. Ni gute se ati kuko umuntu ngiyeho ni umuntu yanga ikintu cyitwa umututsi hahandi adashaka no kumubona. Ni none se abana banje bariho ati abana bawe bariho atari ko wowe ati yavuze yuko nta muntu n'umwe azaza ahangaha w'umututsi n'aba bana yabuze uko abigenza ati none sinzi aho nkujyanye ati rero ati nicyo gituma burya nangaho gutwara. Ndamubwira none se Nefutali kubona agenda asa n'abatutsi kazi arabigwirwa n'iki atarabizi iswara arayizi arazi ko umunyarwanda kazi umututsi kazi arazi ko umugabo wawe yari umututsi ntacyo atazi ntabari abana bawe rero noneho abana banje bobo ntihatari aho rero ndamubwira nti we njyana gusa ngewe ngende anyirukane cyangwa agire gute ariko mbonye abana aranjyana ageje bari batuye ahantu hafi ya Sinarake arambwira ati dore ni hariya ati genda ariko ntuvuge ko ari impuza. Ndagenda nagize Imana asanga umugabo nahari aho azi yarahasanga mw'abantu dore uko abantu bavuga narumiye pe ntabyo none se finalma abantu bose bameze gutya ubuse abantu nzabatizwa n'iki koko uyu nawe amuye ibyo abanje bishwa n'abatutsi none n'uyu nawe ngo ntashaka batu ubuse nzajya